Rumaga, ko unshotoye urambaza iki? Urabanje uta umugore si umuntu, ndinumira amuru sikorere irankoroga. Comment ziba nka sa uko zigatanya, ngira ngo erega rwose ntukiri ingarama kirambi. Ariko kandi ngo umwinjira w'urukundo. Koko se? Reka negereze mikoro umunwa neza maze nkubwire. Nuko warakoze gusa, kandi ntuseke cyangwa ngo ukeke ibindi. Ndabizi ufite amatsiko menshi, n'abumva mbashyize hanze namwe ubwo mumbabarire. Ibi byose nta wundi, ni Rumaga ubiteye rwose. Umva sha. Karame, mabuja. Terera Rumaga agatebe yicare hano iruhande rwanjye tube tuganira. Agatebe nari nkazanye. Voilà, urihuse shaka do. Koko se? Maze wigire hino rero untize amatwi, ntunyime umwanya. Ubundi nguteye ibuye mu gihuru, ikibwejuye nicyo abahamije. Ubwo uteze yombi rero, reka ubwo nkubwire byose. Ibi kandi ntubyumve nk'ibishegu bimwe by'iyi minsi cyangwa kunanirana n'ibindi. Oya rwose, ubusizi busiga ubwenge, ntibusiga ibishegu, ibyo ndabizi. Ariko kandi niyo yayo, ibi byo ndabivuga rwose. 30 z'ukwa cyenda mu mwaka. Nguko uko yaje sha, uw'imisaya ihagaze nk'ibikomangoma by'ibwami, nyiri favore zitatse imisaya yombi, nyiri byiza bidashira ibarura. Aha ubwo ndavuga Kazarusenyerega, nta wundi. Ko mututse se? Ngo umwinjira w'urukundo, koko se? Uraruba ruraruzi mwana wa mama, ko ijoro riba ari uwariraye. Ariko se koko si mwe mubitera? Mwicare mukore inama, abajama muri ibi mwese mbaguriye akantu. Yewe, ibyo katubireke nkwibwirire uko yaje ansanga iyo kure mu irindagira ry'ibitekerezo. Inseko nziza naherukaga kera, ijwi ryiza ntigeze numva, indeshyo yo nawe ngwino wirebere, ukibuka neza neza inzozi wari ufite kera. Numva neza neza njye zaraje uwo munsi, utaha wumva amaguru adakora hasi, utarabitekerezaho kabiri nyamuhungu wawe agakora koro. Amagambo meza anyuze umutima sha, iyo waherukaga kera pe, ugasigara ubwenge ntabwo, ariko kandi wumva utanabukeneye. Mwarangiza ngo turabica. Buriya se nitwe tubicara cyangwa muba mwabiteguye? Yego koko nibyo, duhura wumva umuruta, ibyo kandi wanabikemura, ariko kandi umutima uti woya rwose nawe ruhuka. Ukibitekerezaho kabiri gusa, jama muri rya jwi rituje ati maze wumvire umutima. Ubundi sha umwana akakwereka ko ahari ubwana haje ubwanwa. Rumaga rwose tuzi ibyo, nitwe tubizi, imyanzuro nitwe tuyifata kandi buri munsi. Ariko kandi ayo mashanyarazi uvuga nayo akanga. Oya nako njye mbona atari n'amashanyarazi, ahubwo ari imiti si gusa. Nyamusore araza wese ukumva uri mu ijuru rito, stress killer wawe akagutwaza ibyakuvunaga byose. Ubundi usigara icyo kumukorera ari ukumurinda icyamukoraho, ubundi ibindi rugaca Imana. Akenshi kubona uko anyita biramugora, ariko kandi arampangayikira nkabikunda. Sinzi gusa, numva nkunda kumubwira udukuru twinshi. Episode za story zanjye zo ndazimubwira kandi ntizishira. Iteka outfit irankoma nkemera. Abandi bose niyo batakambara njye mbona bitandeba. Sometime numva nafuhiye udukobwa tumwikururaho. Ehe, ariko kandi jama wanjye we ati mbona nta n'uwagukurikira. Ariko wenda akamuhe mikoro nawe abibibwirire, mutaza kugira ngo ndi kwikina. Oya oya, nako bihorere, mutaza kumenya umuti umvura mu nda sha. Neza neza numva ari umuti na muganga atanyandikira, maze kenshi mubwira ko nashaka kunsiga azambwira njye tukajyana. Sinzi rwose, njye numva narabaye mwana duze. Umugongo wari warananiranye we arawuvura. Se n'ibindi mbikubwirira atuma nirya rwose, simbeshya mba muroga. Nkumva disi akenshi ijoro ryanga gucya ngo nongere mwibonere. Si amakabya nkuru rwose, kuko sinzi niba n'urugo nkirwubatse, ariko nako mbona narwo ari we urunyubakiye pe. Sha, sinzi niba ari n'icyaha, kuko njye mbona byaranancanze. Ibaze ko niyo ngiye gusenga numva ari we gusa ndi gusengera, ajya kumva ngo: "Mana, ukomeze umumpe kandi umundindire." Inkuru ziba ari nyinshi kandi nziza pe. Mbese wumve ngo mba nabaye radiyo. Turi kumwe ntumenye uko amasaha agiye, tugasezeranaho, ariko rwose wumva utataha, kandi n'ubundi tugakomerezaho ducatinga bya hato na hato. N'ubu ndabibona wumiwe ukuntu kumuvugaho gusa mba natwawe. Ntinze no kuva aha, maze utu dukuru twose ndatumubwira. Element ati: "If anybody touch you, Police gonna take me. handcuff me, 'cause I'm under somebody." Ah! Ibaze sha, uzi ko nuku nambaye ari we wabimpitiyemo? Ariko kandi iyo agatima gateye nibaza byinshi bikanyobera. Ni mbe umunsi ibi byageze kuba imuhira nzakora iki? None se nahamagara imiryango nzabwira iki data wantumye kubaka? Sinzi gusa, akenshi mbona ibyo ntanabitekerezaho akanya. Nti n'ubundi urukundo nirwo rwanzanye kubaka, kandi mbona bataruma. Nta mwanya papa runaka ngirira, mbona inshuro nyinshi aba yibereye mu kazi. Ubwo reka nanjye nikomereze izi feelings, ndacyari muto kandi imboga zibona abana. Eee, ngayo nguko Rumaga we, urwishe ya mbwa ruracyayirimo. Aha ariko kandi rwose nanjye nduciye, ni ukuri sinamenya uwutsinda. Ariko ubyibuke, njye ndagatambo, iyo bizajya nzajyaho. Ngayo nguko.